barizwe seminari wariyandikishije hanyuma nagiye kureba kuri lisitiri y'abagomba kubazwa asanga baransibye yo usanga baragusibye ngo bagusibiye iki mwana wa nawe wabajije impamvu nagiye kubaza padiri wari watwanditse nuko ambwira ko yasanze ngo ntujuje ibyangombwa ibyangombwa nyabakira nareba ukuntu abana bose mbishe amanota babanditse numva umutwe urazengereye neza ntabwo amaze ibyo byangombwa se ngo mbishakire umushyire mwana wa ariko mama kuko wasetse n'uwapfushije ntacyo niriwe mubaza kuko nahise nkeka ibyo byangombwa ibyo ari byo n'icyo bampaye mahereko mbikeka byose kandi n'abandi bana hanze babijujuraga kuko njye simbyumva umva kuva watangira ishuri uba uwa mbere buri gihe kanongere nshimire byimazeyo wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel bishya byiza niba ukunze inkuru tukugezaho ibiganiro by'ubwenge ikinamico inkuru zigiye zitandukanye nta kindi kintu usabwa no gukora ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora no ku nkuru like na share ugatanga n'igitekerezo cyawe kandi mu seminari baba bashaka abana bazi ubwenge babahanga ibyo bindi bashaka ni iki reka niba byaba ari uko turi abakene abakene si bo bahezwa mu kwiha imana ahubwo ngo ni uko ngo ni uko ari ikimwana wa ngo ni uko ndi ikinyenda si n'ibyo mwana wa nahaye umwana wa rwose icyakubaje noneho ndacyumvise niba abana nkawe badashobora kwiha imana byihorere rwose byihorere ubwo imana ifite ikindi guteganira isi ariko mama ubundi rwose wambyariye iki aya mwana wawe ugiye ku ishuri hari ibyo tugomba kuzuza batubaza amazina ya ba data kandi bakayavuga ariko njye bangiraho iminwa habura icyo mvuga abandi bagataha bantuka ngo kiriya kinyendaro ngo kiturusha n'amanota ngo cyane cy'umugore none koko kuba mbarusha amanota ntacyo bimariye mwana wanjye rwose ntukwiyebe ntukwiyebe uri umwana nk'abandi umwana nk'abandi iki ni ukuri rwose kuba ntabwo wavutse ku giti nawe none navutse kuri inde se niba ntaragize amahirwe yo kubana na so data wuhe undi rwose ni uko imana itabishatse none se ubwo wirurira kumbyaraho kugira ngo ntere ibibazo kuri iyi si nk'uko wabyivugiye igihe cyatakaye ntikigaruka kandi rwose ngo imana niyigena icyakora njye sinicuza kuba narakubyaye mu rwanda si njye mukobwa wabyariye iwabo njyenyine erega mwana wanjye burya ngo ubuto buroshya ntiwerekeza kandi rwose mu by'ukuri inda yawe nayisamye kubera gushukwa ubwo se wera ko ushaka umugabo akajya bapfa kumunyitirira gusa rwose kugira ngo bajye banyita buri gihe banyita ikinyendaro uzi ukuntu numva ari igisebo kibi numva ntanarwana pe abo babikwita ibyo bihorera kandi buri gihe babinyita erega burya kari mikoshona kandi mama ibyo rwose tubyihorere mu by'ukuri nashakaga kwiha imana ubu ngiye nkabwira padiri mukuru ko mbona akunda kudufasha muri byinshi buriya ntiyakoresha uko ashoboye koko agatuma nkora ikizamini gutsinda byo rwose ndabyizeye nushaka kubyihorere oya sinshaka kubyihorera rwose icyo ndi yaguhaye n'undi yakikuzize hose ntawe ugaha icyo atabonye ndagenda mwihambeho ndebe uya mwana wanjye ahubwo we mbwira izina rya data uya mwana wanjye we ntarimbaza ntabura icyo mubwira mwana wa ibyo byihorere uzatsinda icya leta kandi ndabyizeye ni ukuri kose byihorere ariko buri gihe kuki umubaza uwo mwambyaranye ukanga kumubwira noneho rwose uramubwira rwose uramubwira pe ntakabuze uramubwira ni ukubwira ntacyo byakumarira byakimarira mwana wanjye rwose ko ntacyo wamburanye wanyihoreye rwose ntujye unyibutsa iminsi mibi mama ceceka rwose ceceka humura ntacyo nongera kukubaza igihe uzabishakira uzabimbwira
mire padu kuri mwa harya mwa urwandi rwa sofi ariko ni umwe abayimutse nda rakubaza ngo urwandi ndingura mama mujye muvuga amazina ya basi ne dukunya kumenya umwana wanyu na buryo bikivana ke nta datangira padu erega niyo yabarisabye imana uramuvuga kuri ubusanzwe mu kinyarwanda urwo rwitirirwa umugabo niyo yaba atakiriho ereka mama ntiyigeze ugashaka niyo mpamvu rero nta data nzira ntiyamukubwiye se yaramumisha sana ubwo afite impamvu ze harya wambwiye kuri wa sofiya ndi wa sofiya ni sofiya ndetse kuba sofiya ari benshi muri iyi paruwasi ntabwo nyamara mujya mugera iwacu kenshi ni kwa sofiya muja w'imana yabo wari utuye mu maso erega abana mukura vuba kandi nanjye buriya ndashaje nyamara ntabwo muri asaza ta harya witwa petero nitwa nahawe petero kuje hano se bwije sofiya gutinya iki ntabwo arabonyohereje ta ahubwo nje atanabizi ko ari bigurisha ababyeyi aho ugiye ugeze icyo mu nzira se yabwirwa n'iki ntacyo naba padi ni hafi kandi impamvu ntabimubwiye ni uko yambuzaga ariko abantu babaye bate maze akabuza umwana kuza kumusura koko ni uko ibyo narinje kubasaba yambwiraga ko bidashoboka ko byaba ari ukubarushya petero aracyari muto ntukishinge abakecuru cyangwa abasaza bamwe na bamwe batekereza ko hari ibintu bidashoboka burya nta kidashoboka iyo wizera imana imana iratubwira itisaba uzahabwa iyo wicecekeye rwose ntacyo ubona nanjye niyo mpamvu namwirese nkaza padi byibura niyo ibyabaye ntacyo mwabikoraho mwangira inama mwana wa wifuza ko mumarira iki padi nari niyandikishije mu bagomba gukora ikizamini cy'iseminari nuko nje kureba ku ilisiti y'abazabazwa asanga sindiwe nari nje rero kubasaba ngo murebe ko mwamfasha rwose nanjye nzakora icyo kizamini uzi si impamvu buriya batagushyizemo uba ushobora kuba ufite amanota make kandi twemerera gusa abana bamu wa mbere padi ntabwo ariyo mpamvu kuko kuva natangira mu wa mbere ntigeze ndenga umwanya wa mbere kandi nahoraga ngira amanota menshi ahubwo ngo ni uko mama nta mugabo akira nibyo ngibyo nibyo koko nabyo turabireba umwana wa ntuhangayike rwose ubwo uri umuhanga uzatsinda ikizamini cya leta ubu koko padi namwe ntacyo mumariye njyewe numvaga nshaka kwiga iseminari maze nkaziha imana none se ko hari abana basa na ba nyina biga iseminari ariko nyuma ntibihe imana ariko padi njye ubishaka murabinyimye koko umwana wanjye si uragira ngo mbigenze ne kubera ko amategeko atugenga ateye amategeko se ntahinduka si abantu bayakora cyangwa rimwe na rimwe ntibayirengagize ubu ngewe koko padi ngewe ngenyine n'ingewe bazavugiraho ko mwishe amategeko padi ngewe ngenyine koko mwambabare ntacyo humura rwose mwana wanjye uzigamye amashuri niyo arangiza ugifite igitekerezo cyiza cyo kwiha imana wenda bizashoboka nzakora uko nshoboye kose musenyera guhubwa uburenganzira cyangwa amategeko yaba yarahindutse aha sinabine peti karame izere imana nanjye nzakora uko nshoboye itsinde humura rwose uziga padi ubwo mubinyijeje ndabyemeye n'ubundi ngo imana ikorera mu bayo kanahe burije hatuma amata nambura yewe ngaho uramuke mukuburiza sofiya cyane padi ndamusuhuza muramuke kandi murakoze sofiya mwiriwe mwiriwe neza padi mwiriwe mu mahoro mukomereye amakuru yanyu
amakuru ni meza Besofi karame ko Peter dakuma yagiye yagiye ku isoko gushaka ibintu azajyana ku ishuri yewe narishimye cyane kubona Peter yaratsinze kandi nko muri leta basigaye bakosora neza cyane hagati ndabona abahanga mwizeye ko nawe yishimye yewe yishimye ariko nakibajwe nuko atabarijwe seminari uriya mwana akunda imana cyane kwabona kandi kari kera yihaye njye simbyifuza na gato ase bakashaka nk'abandi ase twayihaye buratugaya yewe kwiha imana ni impano ariko sinifuza ko umwana wanjye azamera nka se rwose kandi sibyo asubiritewe n'iki uzi ko uri ntashima yewe kwiha imana ni byiza mbabarira si ukuba intashima padi nanjye sinari nanze gushaka nk'abandi bakobwa none nkaba ngiye gupfa ndi igifu baziko rwose nari naje kugusura kubwira Petero ko mwishimiye oya niba ari ushaka kuntura umujinya ntazi ngendegendeye oya padi ndasura abandi bakirisitu barahari bankeneye oya uretse kugenda ubanze umbwire n'ukuntu uriya mwana asika urabizi ko njye ntabona n'amafaranga yo kumurihira ubundi se sibyo byari bimezanye sibyo amagambo yawe nzakomeza kubafasha nk'uko nsanzwe mbikora azajya aza kuri paruwasi mushakira ibyo akeneye byose ibyo ndabishima ariko siki aranga akambaza izina rye ngwiki uramenye uramitse izana birota padi njye nyumva ngiye kuzabi ntuzarota ubihindutse ariko se padi ugize ubibwira umwana agahinda ugize ubibwira wasanga byasakaye ku paruwasi yose ndetse no muri diyoseze yose byagezeyo ese musenyera byumvise agira ngo iki kandi bose bazi ko uri umupadiri witonda witonda nyine w'intangarugero n'ubundi ndi intangarugero nsoma misa buri munsi nsura abakirisitu bose ntanga amasakaramentu mfashe imbabare n'indushyi n'ibindi byose rekeraho padi ukabyara nabo utazarira ariko sofiya kuki isigaye ugira amahane koko oya si amahane padi ubu sindi rero wanabyaye koko byitwa ko ufashe indushyi ariko yewe nzahambarishwa niko ye nabisabye mukajya murongora aho kugira ngo mujye mwanga kwiyereka nawe mubyaye nawe urumva ko umurimo w'ubusaserdoti ntawe ufatirwa ntibigisha ko wabifatanya cyangwa mujye mureka kubyara byaruta gusa si by'umwe kandi nawe urabizi neza ko impanuka yatugwiririye erega umubiri ni umubiri kandi na padiri arawugira ibyo tubyihorere n'ahandi hanjye ikimbabaza gusa ni uko nahaye yanga akambaza izina rya se kandi warambugiye kuri mubwira ariko uzamubwire icyo umubwira ikizi umuhimbye uzamubwira se ko abahiye kuko uzamubwire ko utabizi kwenda ashobora kuba yaranapfuye yewe kuko padi mva nawe ibyo padi muzima nyigisha ntumise tu ntuzabishye ntanze ati ntacyo bitwaye singiye kubeshyera umwana birutwa no kumwihorera erega n'ubundi ahari kera azabimenya ariko uzi ukuntu akura musa padi abantu basa ntacyo bapfana nawe se kuba kandi kugeza ubu ntabwo urabikeka ejo se ho bizaba ukomeze wihangane yewe narihanganye humura nanjye sinzagutereranira ga kandi ubona neza ko hari abagore benshi bafite abagaburuta cyangwa uzabashake kukiri na muto se padi ntakibwo nzakomeza nibere indushyi yawe ibyo bagabo bye nabyikuye mu mutwe hatazagira n'umfatira umwana nabi sofi ngaho nawe kuki umwe kuri paruwasi ngaho padi nahaye umubwire ko atazagirwa avunika azamujyana igihe azagera ndamubwira rwose mukomere uzaba ukoze ngaho muramutse ariko se mada uyu mwana ko agenda tibiro wizeye neza ko indyo afata iba yuzuye kandi ihagije twakwegereye mukamusoni kuriya mubyeyi uzi ko usanzwe aduha inama nzima uranyibukije ahubwo ejo hari igikoni cy'umudugudu nibyo mukamusoni tuzahahurira maze nongere niyibutse ko bategura indyo yuzuye ntiwumva se ni byiza ko dukurikiranira hafi imirire y'uyu mwana wacu kugira ngo akure neza
mugihe utangiye guha umwana imfashabere umuntu indyo yuzuye unatekereza kunca umugaburira ingano y'ibyo umugaburira uko binyuranye isuku yabyo n'uburyo ashishikarira kubifata kandi ukomeze kumwonsa kugeza byibuze agejeje imyaka ibiri nyamuneka ibuka kongera intungamubiri mu biribwa kuko bimufasha kugira ubuzima bwiza gukomera no gushabuka ongera intungamubiri yongerera umwana ububasha bwo kurya ikamurinda ingaruka ziterwa no kubura vitamini n'imyunyungugu ikagabanya n'izindi ndwara ndetse n'ibibazo byo kubura amaraso umugore utwite cyangwa umubyeyi wonsa agomba kurya indyo yuzuye kugira ngo igire akamaro kuri we ndetse no ku mwana atwite cyangwa yonsa ubu ni ubutumwa bw'umushinga wa EKN ugamije kurwanya imirire mibi mu bana ukabushyirwa mu bikorwa na World Vision Rwanda Jani Esuri Jani Ese marama magaye Ninjigwa magaye Niko Jani wei Karabu Iyo marama sahana masahani Che hano nje njini Umanasa nibigute kuko Meo nese kona nye nitunga Nyevje mujikoni Sina heru Turima gusamutunya makuru Kavira na mabra chingi Harika wagure mureba na munoza kuko Umugabo atinda mu kabari yatahindura zikavuga. Hagira ngo yikubisaje cyatashikari irungura kamwica. Yewe. Mama mugira ngo twifate gute. Reka nako nigendera ubwo ndaza bihiye. Oya se kandi wigenda bigiye gushya. Ubwo rero nkomeze nica hano ngenyine. Kusoje tukaganira. Nyamara yasigaye akanya gato. Reka ndangize ndaje ye. Ariko abagore ninde baruzi igikoni. Nkubwirije abakozi ibyo bakora nti mungiye kubahagarara hejuru umwabiki. Turi mu musatu twatwariye ibyo batetse. Buse byadutwaye iki? Ende cara tuganire singiye kwicwa n'irungu nkaho ndi ngaruko. Reka nicare da hatudakeka ko nanze kukuganiriza ariko se ko tuba twiriranwe uragira ngo tuganire iki ariko sobwo twabara tuganire iki ukicara nka ngo nkana kureba ariko sako goma mu kizu cyanjye nyine turubundi umuherenge gaza tukaganira none sinzi ibyo ugiyemo yewe umuhere se kuva yatsinda ko yameza amababa ni ukwirwa atunganya utuntu twe yewe se uzara utageze ku ishuri ahubwo padiri twahuye ambwira ko azajya ibutare kuwa mbere none bazamutujyanira aho kugira ngo bizakwicira umubyizi kandi azajyayo n'ubundi yabinyemereye hari n'undi bigana ngo bazajyana ngo na mwana afasha utangira seda yewe nicyo nkundira abapadiri burya ni abantu b'imana koko bakunda gufasha indushyi arateta cyane nawe iyo bavuze indushyi ya padiri wumva iki ariko ntimugatere abantu urubwa padiri simoni aritonda abakristo bose baramuzi uzi ko ari na kandida mu bazahabwa ubusenyeri ibyo ntibyagukanga rero muriya ngo barwubika ngo niba barwubura ngese ariko mani ariko simbi ubwo yumvise ayo magambo iyo n'ukuntu muri inshuti ntiyakugaya koko ntibakwishinga ibya padiri b'ubu yewe burya badushakaho ubushuti iyo bashaka uburyo bagera kuri ba madamu ubwo se ugiye kuvuga ko aza hano ninjya kuri iki data yanyise simbizi none mbibirwe n'iki kuri iki kikora ngo iminsi y'igisambira basi ariko ubwo urashaka kuvuga iki niba padiri umwishisha ukeka ko yaguca inyuma uzamucaha rwose urumva tujya tumusanga kuri paruwasi aha ko padiri twunze ubumwe urashaka igira angeze uko ashaka aba yisanga kandi turi n'abakirisitu be akomeza rero kugeza kubwiriza roho zacu nawe iyo ushatse umenya utera urwenya akuja tukiri nyine muri ibyo by'urwenya ubu koko byarananiranye pe nta kandi kantu ushobora kubyara ku bakobwa bakora bagashaka ubizintu kuko byacu tuzabisigira nde aho izagerageza unshakire n'agahungu simbizi kuki utemere icyo imana yaduhaye urabizi ko twabyaye umuhire ntaho tutageze twivuze nuko imana iratugoboka none byarongeye birananirana reka rero twahe kugondoza imana n'abakobwa rega n'abana nk'abandi umuhire umurazi byawe ntacyo waba uhombye da ibyanjye akajya kubigabiza rubanda rero reka tuzongere twivuze bene iyo mana yo yakongera ikatubabarira harya wabyeyi duheruka kwa muganga ndi yewe sinibuka nasuzumwe n'abaganga benshi kandi bose rega bambwiraga ko ntacyo ndwaye mugahari ninjye wari urwaye mva di none se umuhire si ikimenyetso cyerekana ko twese turi bazima nyamara rero burya ngo umwana amenya nyina ntamenya se keretse wenda cyitiriro nyagasani we simbi ni ukuvuze urashaka kwihakana umuhire se n'ukuntu abantu bose bavuga ko musadi
kandi koko nibyo musaku umuhire turasa ariko abagore muzi ubwenge koko ntabwo musa natwe tukihandagaza ngo abagore ni ibicucu ahubwo nitwe ibicucu bibi urasimbi ntabwo muri ibicucu rwose ariko ibyo byose ngo nuko mvuze ko musa ni umuhire none se wowe ntubyibonera ndabibona cyane rwose uradusa inyuma y'amatwi cyangwa mu kirenge kandi ni igikara nkanjye ndabona atari wowe nsanzwe nsi kuba umuhira atari igikara se byatuma mudasa cyangwa washaka kwihakana icyo wabyaye njyewe ntabwo nkunda ibintu nk'ibyo rwose oya we twikomeza kubeshyana urabizi ndagukunda kandi n'umuhira si mwanga ariko ikomeza kumwata ko ari njye wamubyaye ahubwo umbwire wonderera nkone maze dutunge dutunganirwe ni ukuri kw'imana ndakakubona ndakagirana ndakapfana umuntu ubuse koko nabikubwiza iki ubwo ni uku njyanjye simbi ni izina ry'imana muhira ni uwawe rwose jean rero ngo utazi ubwenge ashima ubwe kandi ni njya ryimwe n'injyamirizo mbwira se umuhira udatuma ntongana ntarabyigize urabona ko yenda kwihangana igihe kirekire wose muhira ni uwawe ni izina ry'imana ndakakubura ndakibutata we nawe ubundi sinzi rwose atari wowe hari n'ibindi rero utaruzi hari ibindi utaruzi rero ibiki se kandi uzi ko twembi twivuje kugira ngo dushobore kubyara nk'abandi simbizi wane none se niba asanze turi bazima ntabwo itangazo rero kirimo kuba twarabyaranye simbi nubwo tutahiriwe ibigambo kongera wimata ibigambo urumva nibyo koko we basanze uri muzima ariko njye banyibwiriye ko niyo najya i Burayi badashobora kumvura kuki bakubwiye se ko udashobora kubyara urabyivugiye ku mugani weza bwira Pilato uri umugome simbizi we uri umugome ukize ngo utarimbwiye ko umugome umugome burya koko ngo imbikurira umwana ikakurusha uburakari ninge ihinduka umugome rero uri umugome rero mbisubiremo ubwo si iyo mbwira ko udashobora kubyara wari kuba iki wowe si iyo witanda ukareka kujya kubyara mu gasozi wari kuba iki mana yanjye ariko ibi byose narabirengejeho ndakwihorera ndakomeza ndagukunda ngukundira n'umwana cyo kuri igihe kirageze ngo mbwire uwo mwabyaranye ubu ninge kumushimira wowe rwose simbi ko wanyihanganiye bihagije wirya inka ngo unanirwe urwara imyaka icumi nino umuhira amaze si ubusayo usore uzi ko ntabyo nzi komeza umufate nk'umwana wawe imana ntizakwitura simbi mbabarira rwose reka ntawe nirukanye we gusa njye ndashaka kumenya se w'umwana kuko ndabizi ubwo mujya muhura ntabizi yewe ntabwo nigeze rwose ngerageza gusubira kukubeshya mbabarira rwose kandi nawe ntabwo uzata simbi urabibona iyo nongera nari kubyara n'abandi bana rwose reka ibyo mbwira si byo nakubajije nakubajije se w'umwana mumbwire rero nibyo nshaka kandi niba utamumbwiye nabyo mbimenye simbi umva twarashakanye nushaka ukora icyo utekereza sinshobora kumuvuga rwose ntabwo uramuhishira iki reka humura ntacyo namutwara oya we ntabwo nabivuga ngo nakwemera ngasubira iwacu ugasubira iwanyu mukajya muhurira he oya di uramumbwira nta kundi byagenda ubusa mbigenze nawe ko ntashobora kubivuga nkoresha icyo ushaka noneho bigereye reka nkwihorere ubu uzaba wibaza oya rwose uzakora icyo ushaka nzapfa ntabikubwiye yewe simba iburyo ni ukongenje impamya rwose ko ari wowe ubizi muze no kugira amabangara abantu bakomeje kuza ngaho genda ujye kuzana iryo funguro niyo njye kwiryamira nzaba ndeba amaherezo ngiye ko ntacyo bibwiye cyane kuko reka ndetse ntashobora no kubyara ahubwo yangiriye neza mbyarira akana keza aho kongera akambyarira n'agahungu naho bavuga ngo kurera umwana w'undi ntacyo ubuze yewe urya akambaye ibumoso kandi njye nzanamufosha ariko kwita ingumba ntaho byabaye ku mugabo uzamenywa nanjye jane we mwiriwe mwiriwe pade mwiriwe neza ngo amakuru ki yewe yari meza muri iki gihe ariko nyuze imbere y'iduka ryanyu ntabwo guhita ntagushoboje yewe ni ukuri akoze ahubwo wagira ngo hari ko ngushaka washakaga rero ndetse nari kunyarukira kuri paruwasi nimugoroba none wambaye ikaze imboga zikomeye ni mpamoda reka nigendere n'ubundi uzi kunsangayo oya we wigenda da niba ari cyo washaka kumbwira abakiriya baza bakatugoye cyangwa se simbizi ese ubundi ariyo ntukire ubwoba simbizi we ntaho hari yagiye kurangura n'abakiriya bo ntabo iki gihe baba barangiye yewe nanjye ndihutaga
Ngomba kujya gutegura saa ni mugoroba. Humura nanjye singutinze. Ibyo nkubwira si birebire ahubwo ni inama nkugisha pade. Kugira abakirisitu inama rero biri mu byo dushinzwe. Kandi nawuzi ko ntajya ngira abantu inama. Yamara bya kera si byo byubu. Ngewe ngiregeye kunkoraho pade. Neze ko tutari tunaherukanye. Ahubwo sinzi niyo duherukanye. Nanamwemereye kuzamujyanira umuhire ku ishuri. Iya, yarambwiye. Nawe ndumva tudaherukanye rwose nta muntu uheruka kukugera. Nyamara warayingiriye hashize imyaka 14. Iyo myaka yose? Ibyishyage rero byari bagiranye rwose ntacyo nyibuka. Kereka niba bishoboka ukanyibutsa. Ndakwibutsa. Hashize imyaka 14 nk'uko nabikubwiraga. Umugore wari warabuze ibyara yaje kubagisha inama. Yifuzaga akana ariko yari yarananiwe kukabonera kuwo bashakanye. Yifuzaga kuba yagerageza ahandi. Mbese yaraje kukubaza niba icyo cyaha yazakibabarirwa. Nuko rero nuko padiri amusubiza ko nta cyaha kitababarirwa. Iyo nyiri kugikora yicujije cyane cyane ndetse amurinda kumenyera undi iryo banga. Maze amufasha kubona akana yifuzaga. Umuhire avuka atyo. Umuhire avuka atyo. Urumva hari inama iri witeje niwe. Ndetse niba hari n'icyaha twakoze twarakicujije. Kaneze ko Imana yatubabariye. Nyamara icyaha kiranze kiradukurikiranye. Simbiza amereye nabi. Amereye nabi. Simbiza azi ko umwana ari uwe. Uzi ukuntu amukunda. Aha ari hose nta kindi abavuga usibye umuhire we. Kandi yamwandikije no mu ndagamuntu ye. Aranamubatirisha. Uribuka umunsi mukuru yakoresheje umuhire Arisa yabatijwe? Urabyibuka? Oya, simbiza n'umugabo mwiza pe. Burya padiri rero ngo ivi rihoze ryotse inzu. Simbizi ni umugome cyane. Oya, wibeshyira simbizi mada. Aha, wibeshyira simbizi rwose. Simbizi ni umuntu mwiza, ahubwo abagore ntimushima. Simbizi agufashe neza. Simbizi adukundira umwana. Dukunda aho natwanga. Ahubwo yari azi ko umuhira atari uwe, nyamara agakora ku buryo ntabikeka. Aywe, aho none ko ibyo by'abagore nawe warishobora, ntiwaba waramenye ibanga ukamwishongeraho maze akabikeka. Sinari nakubirota. Ibyo nakoraga byose narekaga Simbizi ko Imana yatubabariye ikaduha akana. Hanyuma se wabwiwe n'iki ko yaba yaramenye ko atari uwe cyangwa ni ugukeka gusa? Kuko yari yabinyibwiriye, ambwira ko twivuza kera abaganga bamubwiye ko adashobora kubyara. Nawe rero urabyemera? Ese sibyo? Urumva narifashwe nta kindi nari kurenzaho rwose pade. Reka twese ko yarabizi guturuka icyo gihe cyose, ariko akemera ko umuhira ari uwe. Ikindi ashaka kubona iki? Ubwo se uravuga iki? Mbega ngo arashaka ko umubyara agahungu kazamuzungura? Mbega byiza we. Nawe ngo enda tugerageze, enda tukamubyarira rwose. Ahubwo buriya ni imfura y'u Rwanda. Komeza kunyitetesha wa padi, iyo byara urwitwaze. Rega urajye urashaka ko mubwira se w'umuhira. Uramenye ntuzanabirute mu nzozi zawe. Nzamubwira rwose. Ubu uramenye utazanteranya na Simbizi kandi uzi ukuntu ari inshuti yanjye. Ni akazi kanyu. Bigeze no kuri Musenyeri kandidatire yanjye yo kuba Musenyeri yabirangiriye aho. Ubu se urumva njye nzagira nte pade? Jaho, niwe mubwiye? Oya, nta kintu nigeze mubwira. Ariko nakomeza kuntota mimbaza rwose, nzagira aho mbimubwira. Uramenye? Ese nzemera gusenya ngo nabike ibanga nta n'icyo rinamariye? Iryo banga ugomba kurikomeraho. Ugomba. Uragira ngo nzagire ne koko? Ubwo se ntibyagushimisha ubonye nteye imbere nka Musenyeri? None se nakomeza kumbaza nzamubwira ngo kipade? Reka nawe nabonye ashobora kuba gukeka. Gukeka zizi gukeka nyine. Nta cyemezo gihari ko ari jyewe. Mbese ko bivuyemo nk'inopfura, uzi ukuntu umuhira kuramusa? Ewe, rubanda muri ibyara. Nanjye hari ubwo mbona mubona nkikanga rwose. Ariko ja, mungutse inama. Aho mbwira wenda byatugira akamaro. Mungutse rwose, mungutse inama. Urabona Safari uriya murumuna wanjye? Ntubona ukuntu twasaga cyane? Ko yipfiriye se kandi yapfiriye? Ntisaho se nyine, uwo ni wo mutwe. Kuko nyine yapfuye, ntawe yamukura ngo bimubaze. Urashaka kumbwira se ngo nzavuge ko ari se w'umuhire? Rwose. Nkunda ko abagore mwumva vuba. Uzamubwire ko ari we mwabyaranye, bityo ntazongera kwibaza impamvu nsa n'umuhire. Koko se? Nuko ndetse wabo. Mwana yanjye, urumva se ko atari inama zisumba izindi nkugiriye? Padre, nguhereye mu nzu ntadafunda imitwe, nzapfa kumubeshya niyo ndebe ko bwacya. Gikora cyangwa ikinyoma gihira bake? Ntabwo icyo ari ikinyoma. Kuko nawe urumva ko bijya gusa nk'ukuri. Ko padiri nyine? Ahubwo inama niyo ngiyo. Reka ngende. Padi, urakoze nyamara tumenye mwabiri. Yego, umusohoze. Ndamusohoze. Kandi ubwo uzambwira nuko yabyakiriye. Nagiye kera kusa.
ubwo ntangiye kubeshyera abazimu ngo twarabyaranye. Apo ndetse nabigenza ne koko heya nama ndetse niyo kubyarana na padiri agahetse kuruta kubyarana na murumuna we ndetse wo nipfiriye ndetse ko atazaza kunyomoza none nta kibazo ubwo Simbizi atinze kuza ngo mpfe kumubeshya rwose gusa ndamubwira ko nawe natinze kubimubwira igihe yabimbarije reka ntacyo burya abagabo kubabeshya biroroshye ndashaka uko mbyifatamo ye cyane busobanukirwe papa uvuye ko nageze hano simba gusange nari nagiye gusura umwana twigana ni uko ande ni uko Sofiya kugeza igihe n'imibana tutazubona aribyo rege uwo mwana turigana ni nawe utubera uwa mbere kandi nawe yaratsinze tuzajyana kwigana gusa ibyo nibyo byatumye ujya kumusura ese ubundi we yitwa nde yitwa Nahayo Petero yamaye nka data ngo Nahayo Petero akanya utangiye kujya gusura abahungu ni uko muzigana gusa tuzigana mu ishuri rimwe twese baduhaye kwiga iby'ubuvuzi ubwo se ko utangiye kujya kumusura iki gihe aho ni mugera mu masomo ntazajya kurangaza cyo papa ni ukuri Nahayo nuko tamwose azi ubwenge cyane n'ubusanzwe niwe tubera uwa mbere mu ishuri kandi niwe wansobanuriraga yanyijeje rero ko azakomeza kujya mfasha kwiga humura rwose ntiyatuma ndangara humura nangiye umwana wanjye nange ibyo nibyo nifuza uzaba umwana mwiza ku ishuri uzirinde icyakoshya cyose cyane cyane abahungu turumaze no kuba gakumi kandi ugiye kwiga mu mujyi reba utare barahandahereye hatazagera aho havaho gushuka cyo papa ushyira umutima hamwe rwose ntawe uzashuka icyo nifuza ni ukwiga ntiyigishije maze nkazajya nkuzanira amanota meza uko ni uko mwana wanjye kubiseka siragira ngo ndakubeshya papa rwose nawe uzaba wirebera kuba nagize n'imana bakanshyira mu ishuri rimwe na Nahayo uzaba ubireba rwose ese ubundi ko mbonanye ko yatinzeho byamugendekeye amahoro ubuse baracyapa kurura gusara ariko ubundi kuki wamusize natashye numva naniwe cyane nuko mpita nza hano imodoka niyahawe umushoferi ngo bajye gupakurura ego mama uzi ko utazapfa vuba kubera iki sanze tukuvuga ariko n'umukobwa wawe nawe asetsa kubi niko ashaka ko watinze uzi ukuntu gupakurura byaturuhije nabanje gushyira ibintu mu mwanya wabyo ntiwagize irungu ariko ndabona umuhire yakubwira umuhire siyankundira yanganirije cyane ambwira ukuntu azajya anzanira amanota meza ariko mama uzi ko papa atabyemera naba aretse ariko seje bundi nkangarutse mu biruhuko uzajya uwa mbere rero nagushima we nagushima koko uzagerageze ni byiza kugenda wiyumvamo ubutwari bwo kubitsinda yewe ngo kuba uwa mbere byo sinabihamya ntabwo nabona nsha Petero kubera siki yewe Petero asaje kubona uwe ngo ni umwana bazigana umuhinzi genda uba utunganya ibintu byo mu cyumba cyawe utazavaho hasiga umwanda rega ntarangije kubitunganya kare ntacyo genda wongere uhatunganye rega uramwubuye si byo se ntagomba kumva ibyo tuganira byose niko jean kamba nanubu ntabwo urisubiraho ngo mbwire ibyo narayinkubajije ariko wakora ushaka kumenya se w'umuhire ndabishaka rwose ndetse ahubwo kubimisha byatumye nshobora kubishaka ariko se ni mukubwira wabigenza ute aho ntibituma undakarira kurushaho njyewe simbizi imyaka yose tumaranye yagupfiriye ubusa ko ubona utaramenya turagira ngo banze umbwire icyo ukora n'umumenya kuko sinivuze icyatambamira umubano w'urukundo dusanga reka abagore muze kuriryo shyaka rimwe ubu murasinjya kumwica amwica akase umukuye urwego warangiye kera mva nyara ngo jane ntuzi kubeshya ikinyuma kiba kirindwa mubi urashaka kumbeshya ko se w'umuhire yapfuye ariko niba wumva nkubeshya reka tubyihorere nawe kumukubwira ubundi nakumukubwira agase ubundi ngo umusure none se ko wari uzi ko yapfuye ubwo ngubwo mumishiki cyangwa n'umitwe y'uruhimba gusa
Ati ni mwagiru mwono itarijimana Naza wano wahayaraja kumubaza Ichinyama chijie guwa wakine muru nungu koko Hariko turafiki Eka mwiyo reda Kumukugira nungu utaribu gamele kwari wanacho bitujeza horgozi Na huu ndi kuwa nara ya mkugie Nuko ya liyara ambushire kubivuga Anika kujia kubugi chino mwono Uitawaru chie ya kubushire nungu kumuhemuchira chane Nga hama mgira mwanga ya wazi mrele Tanjese ndu mngana Mbeche ndabimei Masiyo na huu mwono Nungu muhira sana se chane rgozi Kuna jiso wa mgira kakwa sana muhiri Nuko mga sepua mga wadusa Kanawe Nga hama mgira zina rjiwe kameza kunyitisha matiku Yewe Kwa maherezo enzira ni mwanzu Kambi kugira nusha hakubye mire chango ya kane Chiyanzi gusano kwa rukuli Hileka ni safari Safari? Safari uhi Safari uli ya Safari uli ya mulumu na wapadri simoni Iii mulumu na wapadri simoni Na agumbesha Hago ngwesha rgoose niwi Na mwesha ya seko kumono wipiri Hileka seko mtigeze mkururanda Hileko njini Nani seko tutifu za kuhara wabi cheka Kandi jenu mwana na musha akagao Kuna limo wenye seki mni nashaka gani ichi Kwa mkuru ya sarabizi? Ni wabizi sina amenye Ichiwezi ni wala sisa wimu gii Ichiwezi nari kuiva makande nshaka kwa wanuose wa menye kumwa naru wawo Ichiwezi nje sinjeo kubesha Padri simoni niwe na cheka Ewe, nondi waisa ya mcheka Umuhila sana siwa wikabishi Sa njenga zano ze kubiki wanga Hasino nuku wimu gii uvaichi Aleka na nze kwa wabijakira nabi Kandi n'umutima nturasubira hamwe Umutima nturasubira mu gitereko rero Icyo nashaka gusa njyewe ndakimenye Kibura sinzongera gukekera umusaseridoti w'Imana ubusa Asa n'aho ndetse mushira N'aho ndetse mushira amakenga Shaka ukuntu akureba Ahari umenye ibya murumuna we nanjye abizi Bigatuma bimwibutsa nyine Reka tubyihorere Njye kwiruhukira numva naniwe Nahundi ntugira ubwoba umuhire n'uwanjye nawe kimbabaje gusa nuko sidayaje nahundi rukuzanye kukanshakira n'agahungu ahada ahata sha ntuzongere dore sha dore dore ntuzongere ushobora kongera ntawakira icyo cyago ubundi se iyo mba wongera simba narabyaye undi ntago nakongera rwose nashimiye imana Nahayo wewe uzi kumwana nagushakiye ahantu hose nakuze ahubwo wewe wari wagiye he nakuze ngo nkubwire ko nje kwigira hano ahandi hose bansa kuri fata nange nabwo watsaye n'igihe kandi ejo dufite ibizamini bikomeza ubwo kuko uduko turi gutsemba sha ceceka sha wakubwira ibyago maze kugira ipromise nzi ko nzayicyura rwose utabuzwa n'iki se kutigeze ubona amanitse amata n'icyo utumva mu mbanza nk'uko tubanira mu ntara yego fasha uko ushoboye kose ngo ndatsindwa ntugomba gutsindwa nka nzi ko cyane ngo ushije nibone ko ndigo gatura oya ngo ntwije twoye gutigihe sha Aha, reka nta mahoro mfite. Urabuzwa n'iki? Icyanjye byarangiye rwose diplome nayibuze. Ariko byagenze gute mbwira? Mbwira. Bagufasha mu makosa se ngo bakaba bagiye kukwirukana na conduite? Oya, ahubwo ni cyane n'igishaka kwinyumisha. Uzi ukuntu abakobwa twagoye. Cyane kwinyumisha se te watsinze. Icyangombwa ni ukwiga ukagira amanota meza. Maze akabura aho guhera. Ese ubundi ni uwuhe sha? Sha, muri twigisha mu siyansi. Kandi uzi ko iyo umuntu yatsinzwe biba birangiye. Icyakora. Rega kitwigisha n'amasomo menshi. Hari sheke se usanzwe ugiramo? Oya, urabizi ko nayangiye sheke. Hazazima muri ijiri niko yambwiye. Kandi yarandakariye cyane. Mwaba se mwapfuye. Ntegeye rero. Ubwo se umuhinyi, mwaba mwapfuye iki koko? Kumva n'ubusanzwe atari umwarimu ukunze kurusha abanyeshuri. Aba natwe twagatoshye. Ubwo rero washaka kuvuga ko hari ibyago sati? Niho hari wagiye rero? Wambuze ariho nari nagiye. Namwe rero muzi kurenganya ba... None se ko hari wamwishyiriye yabigira ate? Ariko naha ibisanzwe mwiziho ko mbona ugiye kwishyiraho icyaha? Nanjye binyubire. Niba nibeshye rero, mbwira inkuru y'imvaho sha.
Aha, Adriano, ya uko ngafitiye ubutumwa bwihutirwa kandi ko ngo ngomba kujya kuwufatira aho cumbitse. Nuko rero ujyayo. Mvarange nyine. Ntagize rero nsanga yateguye sinakubwira. Ngeze za fanta, ngeze nyine amashokora, za biscuit, reka sinakubwira. Nuko rero cyane rero urahumura damarara sinakubeshya. Ariko ubwo wabyitisha. Ubu ngubu akabyeri wakirengeshwa naha. Reka cyane ubundi mu gushaka gutegera kunda. Umunyeshuri we rero bamutegera ku manota. Ubwo nyine nazitikuye nawe urabyumva. Ibondorera. Nuko mwajuru kumwe yarazitiye rero ngo nze gusubira mu masomo. Ambwira ko ari ubwo. Ubwa fanta n'ubwa biswi n'ubwo n'ibiti n'ibiti. Maze si by'amanota byo byajemo kuza gute. Ubwo nyine namaze kubivovora. Ahangira ngo tujye kuruhuka. Ambwira ko mu byanzanye ibyo bitarimo. Ashatse kunkurura ku ngufu ndamwe yakandikira. Ubwo rero yambwira ngo azihorera. Ngo azanyumvisha. Ubwo se urumva ari wowe wishyize mu mwanya wanjye itagira ubwoba. Nakafata kimwe noneho. Nk'uko ko aba ari umurezi iki. Umushinzi ushaka kwangiza umwana nkawe. Nihorere. Nihorere gusa. Ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka. Niko se nahabwo. Inama ungiriye ni iyihe? Umuhinzi. Ubibwire diregiteri. Oya. Se washyigikira ubukozi bw'ibibi. Aya naha. Wasubiye rwose washyigikira abo barimu babi. Aya naha. Sinabona ahantu mbituruka mbimubwira kandi nasose nta ruhushya natse. Noneho byihoreje. Ndatakubwira uwo muhemu ko nabimenye byose. Kandi ko natemesha kuguha amanota mabi. Njye ubwanjye nzigira kwa diregiteri kubimubwira. Ntamubwira ukuri kose. Kose nagira ngo nabikubwirihe. Erega abantu benshi batekereza ko hari icyo dupfana. Ngo turasara. Nanjye bakunda kubimbaza nkababwira kuri mubyara wanjye. Nibyo. Ariko ubwo iri na duwaye w'ikigo ntacyo bitwaye da. Ibibazo byacu se si wowe tugomba kubicishaho. Nuko di. Nuko. Niko ndi bubigenze rwose. Ntazatinyuka kugutsindisha. Kandi asigaye ijiri gusa ubundi byose bikaba birangiye. Yego di, tukajya mu buzima bwo hanze. Cyakora njyewe ndumva nzaka buruse da ngakomeze. Ndashaka kuzaba dogiteri nta kindi. Ariko umuhinyi. Nawe uzayake twikomerezanye. Tujye tukomeza kwigana. Nzabanza nduhuke nibura umwaka umwe. Shaka umutwe warananiwe. Aha abakobwa ndabahazi. Aha abasore se bo hanze aha bazatuma umara n'iminota ibiri. Ubwo nashaka umugabo nakumvisha. Aba Petero ariko. Sinumva ngo ntawe urangiza adafite fiyanse. Ubwo nawe ufite uwawe da. Ariko ubwo koko ubu nawe umufite ukabiyoberwa. Ubona se hari icyo njya nguhisha. Aha umuntu agira akabanga ke di. Ubwo uragafite sinabimenye. Hano ngo akakabika ku mutima. Keretse rero niba we hari ibyo uri nkinga. Cyakora umuhinga. Umutima wanjye ugufitiye akabanga. Nibyo. Ariko nzaba nkakubwira ndakakubikira. Akambwiye se niba nakangira akampishira iki. Nyamara ariko nibyo. Hato nakaguhisha ejo hakazagira ukantanga. N'igihe cyose tumaranye. Aha primeri, sekonderi, igihe cyose. Imyaka 12 yose. Irahagije kugira ngo ubumenye. Ye, nakuzi kurusha uko wiyizi naha. Uranzi ku buryo ngiye kukubaza usubize utajijenganya. Wowe rwose sinabura icyo ngusubize. Harisa. Kandi. Uremera ko nindangiza amashuri nzaza kugusaba ababyeyi banyu tukibanira. Nonese ntukibaye padiri? Subiza icyo nkubajije. Ibyo kwa padiri ubizanye mu gute byihorere. Nabonye igihe gihagije cyo kubitekerezaho. Nabonye rero impano yanjye ari ugukomeza nkibanira nawe ubuziraherezo. Naha. Ndakumva. Birashimishije cyane. Namaze imyaka yose ngufata nka musaza wanjye. None ndabona utazambera n'umugabo mubi. Uranyemereye rero. Ndakwemereye. Isosa zemera gushyingira ikinyendaro. Ariko naha, sizongere kumva iryo jambo rituruka mu kanwa kawe rwose. Nuko rero bizagusaba kwihangana birengeje. Iwanyu bashobora kurwanya ubukwe bwacu. Humura. Bizagusaba kandi gutegereza igihe kirekire. Kuko nzabanza kwiga, ntangize amashuri makuru mbe dogiteri. Ibyo rwose ntibizananira. Niyo yaba imyaka 100 nagutegereza naha. Cyangwa se nanjye nzasabe buruse tuzakomeze twigane. Ntiwumva. Kandi tuzanazibona ndabyizeye. Urabyizeye? Umuhe. Ngwena twige dore twataye igihe bihagije. Ngwena twige rwose. Ntacyo bitwaye da ko tutavugaga bibi se. Yego ma cher fiance. Ariko nahaye. None ahangaha koko. Kandi Padiri Simoni niwe uzanadushyingira nta wundi rwose. Uzi ko bizamushimisha nawe ngo nadukunda cyane. Tuzaba kumubwira icyifuzo cyacu muri ibi biruhuko. Dutinze kubona diporome gusa ngo dutahe. N'ababyeyi tuzahita tubibabwira Peter. Atazabona dukundanye bakagira ngo nagakunda. Ariko sha. Sha kuyavuga si ko kuyamara. Zana bya siyansi unsobanurire. Nta ngusobanurire byose n'imibare byose. Ndawa ushaka kubana.
Mama, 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 ariko noneho kwa nyihoreye. Mama, aracyarimo kukara? Reka ndebe. Mama. Mama, rwose urwaye iki cyane n'iyi ndi umuganga. Mama, imiti yose naguhaye ntacyo yakumariye koko. None urarembera ndeba. Ni igihe iki koko? Ni igihe iki we? Mutwa n'utarakandagiye mu ishuri. Nirirwe mvura rubanda, none mama rwose ananire. Mama, kuki koko? Ni ishyano ye. Wikwirenganya. Mwana wanjye. Ndwaye ntivurwa. Ntivurwa n'imiti ya kizungu. Mwese mama, mu kinyarwanda ho bakuvura ngo nkujyaneyo? Mbwira mama. Mbwira niba bakuvura rwose nkujyanire. Ntaho ntageze. Urupfu rundi hafi. Mama, waba se baraguhumanyije? Mbwira niba bumva barakuroze mama. Mbwira. Nibyo. Barampumanyije. Kandi uburozi uburozi bananitse ntibukira. Mama, baramuroze we. Mbwira mama, mbwira uwaku, mbwira uwakuroze, mbwira uwaguhumanyije, nzaguhorere mama. Mbwira rwose. Mbwira mama. Ntabwo muzi. Ahubwo ndumva gatima karekura na ha. Ndakumva mama, ndakumva. Ndanyegamiza. Komera mama, komera. Nyegura gato. Komera mama, komera. Icyambwira umurozi wakoze ibingibi rwose gusa. Icyamumbwira nkazihorera rwose. Ubu koko bakujije iki mama? Kuko bakujije iki mama? Ko nta muntu n'umugirira nabi koko. Mama. Amashyari y'abantu. Urangije. Babonye. Urangije. Mwana wa. Batireka. Batireka tumuku. Mwana wa. Fata. Ukomera mama. Mwana wa ukomera woya ihangane. Ukomera. Mwana. Ashatse. Kumputsa. Umugisha w'umwana wanjye. Mama. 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 Koko. Mana yanjye koko ntajya ngusenga. Mama. Mama. Koko. Mana yanjye ko ntajya ngusenga ukanyumva. Ibi ni ibiki mbonye koko? Ibi ni ibiki nkoreye mana yanjye? Umutware bwo nari mukeneye. Umutware. Nyagasani. Umutwaye ntamuvuye ibikomere by'imiruho n'ubuy'ubuzima bubi yagize wenyine. Mana, kuki unamukiye bene aka kageni? Kuki unamukiye nyagasani? Ni igihe cyane agukoreye cyatuma untererana bigeza. Ni igihe cyane agukoreye nyagasani wangerageza gutya koko. Nakumva mama. Uzirinde rubanda. Ntibagukunda mwana wanjye. Uzaba umugabo.
Ngumugayo. Mama, mureke kugenda rwose. Mureke mbanze nkubaza akajambo kamwe gusa. Mama, ugiye koko nakweretse ibirori? Mama, mama. Genda. Ugenda nange gusenye. Mama, reka ndi kukuzanira padiri rwose aguhame sakaramentu ya nyuma, maze nino rwose anagusezereho mama. Oya rwose mubyeyi, uretse kugenda, uretse mbanze nkubaza akandi kajambo kamwe kanyuma. Mama, mama, uranyumva? Ye baba we, none yapfa pfanya ibanga rwose yampishe koko. Mama, mama, wose uranyumva? Noneho mama, mama, wigira n'umwe mukiye, bigira ijambo ryawe rya nyuma, maze umbwire data koko. Wijyane iryo banga ikuzimu mama, mama. Rwose winsigira agahinda kangana gutyo. Mama, mbwira data rwose, n'Imana irabigushimira kandi kwakire mu bayo. Rwose mbwira mama. Mama, mama, wakwihanganye ukavuga neza koko. Ngo urashaka padi? Nze kuko mama sinakubwiye ngo ndakubaza izina rya data nango padi. Mama, mama, yoo, uzize n'ikibura buryo koko. Genda mama, genda urambe umukiye. Ubu koko nzapfa nzirare napfa kuko nitwa umwana w'ikinyendaro koko. Mama, mama, urambe umukiye rwose. Ngaho genda rwose nasi. Mama, Reka nkubwire inkuru nziza. Ngaho sedi, ubu ngomba kujya kwiga mu Bufaransa. Mbega byiza we! Impapuro z'inyemerano yanjye ibonye. Nibyo? Uzamara igihe kingana iki? Imyaka ine. Byose? Hari myinshi nahawe? Ni myinshi. Ni nayo mpamvu nyine nanjye numva ntagomba kugusiga. Amahirwe yanjye yagiye aba make, hato ntazagusiga ngasanga bakaberuka barakuntwaye. Rega nakubwiye ko nshobora kugutegereza imyaka niyo yaba amagana n'amagana. Nibyo? Asibye ko nyine tujyanye byanyura kurushaho. Ikibazo ni uko wenda bitashoboka. Banyemereye kuzana n'uwo twashakanye sha. None se nyine ko tutarashakana, keretse niba atari vuba. Reka, ni mu kwezi gutaha. None se urumva tuzasezerana mu kwezi kumwe gusa? Sha, nabuze andi mahirwe ariko yo kubana n'abandi yo ndayafite. Nabajije burugumesitire ambwira ko dushobora kubikora igihe cyose dushatiye, ko rwose yiteguye kubidufashamo. Sukari umwana mwiza. Urabizi ko kandi kutwigana ari inshuti magana. Ose tuzajya muri komine gusa? Oya, ikibazo se turi padiri niwe uzatunanira se? Niyo haba uyu munsi yadusezeranye. Cyakora cyo da? Siko yakunze kungoboka muri byinshi, kugeza n'ubu kandi ntacyo ndamuburana. Reka padiri we, nta kibazo azadutera n'ubundi. Keretse ahari wanyu ari bo banzi. Rega ntabwo wakwanga, ubwire rwose papa akunda gushyira mu gasiciro. Nibyo? Kandi kuva kera nababwiye yuko ari wowe tuzabana. Bizabatungura rero. Ndumva wakoresha uko ushoboye ukaka konje kugira ngo tubone uko twitegura iby'ubukwe. Nizere ko batazayikwima.
numva aribyo rwose ndagerageza nyake kandi numva batazayinyima n'ubundi niyo umwaka nayo ntarayaka noneho birahurirana ni byiza amahirwe yacu da Niko na Karame harya ngo ubwoko bwa batuti mushaka kudukoresha no kubiki Ndi se kwa tugomba kugenda mu kwezi gutaha Ariko se ubundi mugiye mukiga mukazasezerana mugarutse ntibyashoka Oya icyo banyemera ni ukuzana n'umugore wanyu mu gihe rero tutarasezerana sinamwita madamu wanyu kibanyemera rero kutujyana Muzagende uzagende wenyine azakomeza gutegereza yanyine imyaka imizagari myinshi cyane akudukoresha ubukwe tutaramutse gusa twazatumira abantu ryari pe abantu benshi utibazumve ngo nakoresheje ubukwe nashyingije umukobwa wanjye ntabatumiye bizatumye ntibazashobora kubona ngize amahirwe yo kujya kwigira i Burayi none ngo mbyiteshe sinabyitesha rero reka sinangomba guhuruza isi yose ahubwo tuzatumire bake bize bizatuma tutanasesagura abantu bose natwiririye pe we kunyishyura urabona neza ko ntawundi bukwe neza bwo kuzakoresha sha kwicecekera bivuga biki aha njye nabumviriye ndabihorera ayo nukayikize kandi niba abana bagomba kujyana numva twaborohereza ntitubagure kuri wa mugani wawe imyaka ine si ubusa si ubusa kuko mubyeyi ndavuga rumwe n'umukobwa wawe da ubwo mwese ariko mubishaka mubwire icyo mwifuza ko mbafashamo ubundi mbafashe ariko ubundi watanga itangazo kuri radiyo rwanda ko tuzakoresha ubukwe ariko uzi ko ari byo ushatse akazi udashatse akarorera nanjye ndumva byashoboka reka namenye ukuntu twabigenza tukamenyesha twatanga itangazo ryo kumenyesha tukavuga ngo umuryango wa simbizi n'uwa aha simbizi n'uwandi siko nindangare nzongeye no kukubaza amazina y'ababyeyi bawe wari kuzaba uyamubaza kuko byabaye huti huti rero nahaye n'imfubyi ibyo ndabyumva ariko iyo bigeze ndumva atari ngombwa gutanga ibyo tangazo kuri radiyo tuzabwira abo tuzashobora kubona kandi rega ntituramenya n'umunsi neza tugomba kubanza kujya kubaza padiri igihe azabonera umwanya wo kudusezeranya uzi ko ari byo ibyo kwa padiri njye nari nabyibagiwe naho si ibyo kuri komine mu rwumesere twarabonanye ambwira ko igihe cyose tuzashakira tuzaza nta kibazo ko ahubwo niba n'ubu mubonye umwanya ku wa gatanu twajyeho saa yine nta kibazo yadusezeranye kw'ibyo mbishimye se imyenda y'ubukwe mwabonye akanya ko kuyishaka sinshaka ko muzansebye yego ko rero kuza twagiye kwishaka da imyenda si biraha idoze ntangorane yo kuyibona rwose twagize ahubwo umugambi n'uwo naho si iby'inkwano cyangwa mwakize ko umukobwa wanjye ndimo kumutangira ubuntu nkabona murambi ariko nabone nakoroshye umukwe inkwano nane yateguye usibye ko nifuzaga kuzaheza mu munsi wo gusezerana mu kiliziya ntabonye n'akanya ko kwitura abakuru kuyiherekeza aha ndumva gahunda yose mwararangije kuyitegura nta kibazo rwose ariko dina aha ntibyiza ni uko twabanza tukajya kubimubwira padiri nibyo tujya kumushaka nibura yaduha gahunda yo kuzasezerana imbere y'imana rwose tujya kumushaka reka nishake imodoka mbajyane oya ntabwo ari ngombwa da ni hafi turagenda n'amaguru ntanyande da nibyo reka abana bagende biganirira ariko nawe ni bake bakajya uwamugarura none umukobwa wawe ntambujije kwitwerereza n'ukuntu nta muntu n'umwe ntatwerera apfa kunumira gusa icyangombwa ni uko abana bishima intwererano se zo wari utezeho umukiro oya yego ndakize ariko ngo ntabanga ijana muri indi kandi nta nubwo ari ubukire nashakaga mu ntwererano ahubwo nagira ngo nipime ngo ndebe niba nkundana nibura n'abantu humura rwose nuwo ugihagaze ntuzabura ikindi ukoresha ikizina cyahona n'ubukwe bw'umwana ntega ngewe mama na buriya bukwe buranduruma ha nzabushima mbubonye ariko buzataha nzabafasha uko nshoboye kose ibintu n'abantu birahari nzakora ibishoboka byose ubukwe bw'umuhire butungane koko mbihanze amaso ubukwe butagira umuranga abo aha ariko ibyo ntacyo bivuze maziranye kuva kera abana biganye kuva kera n'ahantu hamwe reka ahubwo ngewe ndebe abo mba mbwiye ejo bazaza kudufasha
ndishimye cyane kubona mwazanye kunsura. Umuhiri waje ryari? Najeje. Akaze karagenda? Kagendaga da. Niko fete? Karame. Wowe ntarangiza konje? Wafashe konje kingana iki hano? None afashe iminsi 15. Uretse ko nzagenda ntaranayo gasubiraho. Uzagenda? Uzagenda ese kutigeze ubimbwira shaka? Padre, nanjye byarantunguye rwose. Niba urusa nawe narasabye kuva kera, sinari nzi ko rero nzayibona. Ndetse nari narakuye amaso. None ejo bundi ngiye kubona mbona byose barabinyoherereje. Rwose ibyangombwa byose n'impapuro byose barabinyoherereje. Ubu rero uje kunsezeraho? Umuhere se ntakabusa arabonara? Nzajyana ntahayo. Reka ye, barimo barasubiye hamwe rero. Uzi ko mugira amahirwe? Ntabwo twari twarasabiye hamwe, ahubwo ni uko nshaka kujyana nawe byanze bikunze. Maze bazemera ko yiga nta burusa afite? Kandi ibyangombwa byose ntibyabagoye? Nta kibazo gihari da, kuko banyemereye kuzazana na madamu wanjye. Na madamu wawe? Urashaka kuvuga ko kwitwaza muhira umwita madamu wawe? Bamenye se kubeshya. Umuhereza nawe arabyemera rero? Nawe ari amahirwe da, kuko uyu mu Burayi kwaka buruse byoroshye kurusha iyo umuntu ari mu Rwanda. Hari mwaza amara imyaka ingahe? Twazamara imyaka ine padi. Ngo muzagenda ryari? Dushobora kubona ibyangombwa byose twazagenda mu byumweru bibiri biri imbere. Tumbwiye se ko mufite? Ntabwo byose biraboneka, ariko nimubidufashamo bizaboneka vuba. Niba ari byo ashoboye mubyizere. Muzi ko ntacyo nshobora kubima ngifite. Mwambwire gusa icyo mwifuza ko mbafashamo. Padi, murakoze cyane. Nta na rimwe mwigeze mudutenguha. N'ubundi naje nzi ko mutari bunsubize inyuma padi, hamwe n'uyu mugenzi wanjye Muhire. Oya, abana banjye sinshobora kubasubiza inyuma rwose. Ntibikambeho na rimwe. Twifuzaga rero ko wazadusezerana mu cyumweru gitaha. Mushoboye kudufasha? Padi, ubaye iki? Reka mbere ko hari ikintu umuntu yamuramise. Kandi nawe hariya mu kabati. Padi, uyu muntu uvuka umuhire. Mbonye kubaye nyabuneka. Papa namuze divayi. Cyangwa ndetse n'abantu batoye tekinikije cyangwa batekinikije kumera padi ko ari kwigarura padi padi ubaye iki? Ntacyo mutwaye ariko damu niyo burya wabareye ntacyo mutwaye nyine ntubona se ko kamufashije baba barasinyiye padi ubaye padi Kadi. Niki mwana wa? Usanzwe se murwara gutya? Nimureke maze mwicare mbabwire. Mbabwire cyabinteye. Tubateze amatwi padi. Buriya mbitewe n'uko numvise ko mushaka gusezerana. Padi, byaba se bitabashimishije ko njye n'umuhira tugiye kubana koko? Oya mwana wa, ikimbabaje n'uko mwakundanye urukundo rudashoboka. Twebwe? Mbese? Mwebwe rwose. Abantu banjye ikidashoboka cyashobotse. Padiri yarababyaye mwembi. Ntibishoboka padi. Padiri yishe itegeko ryose ugiye asezerana imbere y'Imana. Abyarana muja w'Imana Sofia na Hayo Petero. Padi, ntibishoboka rwose. Ntabwo bishoboka. Utujyana ku ishuri ngo ni ukudufasha, ni ukudufasha padi. Oya. Arongera arahindukira abyarana na Karugwiza Jeanne umuhira Lisa. Mana y'ijuru ni suwe padi. Aho ngaho urebeshye rwose, njye ndabasimbizi ndabizi kandi nawe urabizi ko nduwe rwose. Padi, koko Barisa ni mushiki wanjye koko? Inkurikizi cyayanze kundenga. Abana banjye bakundanye urukundo rudashoboka. Wowe padi, ngira ibintu birandenze. Sinzi niba mushobora kumbabarira abana banjye. Mwakundanye mbareba, sinababuza hakiri kare. Koko amahirwe ntiyansekeye. Nashatse kwiha Imana ntibyanshobokera kuko ntari mfite data uzwi. None nshatse kubana n'uwo nakunze ngo ntibishoboka kuko duhuje data. Mana yanjye, koko icyaha cy'ababyeyi kirankurikiranye. Mwana wanjye rwose nimumbabarire, rwose ntagihano kirenze kurira imbere yanyu. Noneho nimba ufite kwibwira iwacu baragutegereje. Twavuze no gukomeza gutumira abantu mu bukwe butazataha. Ngere nshimire byimazeyo wowe wakoze subscribe kuri YouTube channel bishya byiza. Niba ukunze inkuru tukugezaho, ibiganiro by'ubwenge, ikinamico, inkuru zigiye zitandukanye, nta kindi kintu usabwa no gukora ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no ku nkuru like na share, ugatanga n'igitekerezo.